Abantu benshi banga gukoresha tungurusumu mbisi ngo zirabakarata cyangwa se ngo zibateza impumuro mbi mu kanwa, ariko undi mubare w'abantu benshi uhamya neza ko tungurusumu ari ikiribwa cy'ingenzi gishobora kuba cyagufasha mu kwirinda indwara zitandukanye zirimo na kanseri. Tungurusumu ni umuti w'igitangaza, ni antibiyotike ikomeye cyane mu rwego rwo hejuru. Kurya tungurusumu buri munsi bifitiye akamaro umubiri wacu cyane. Tungurusumu zibarizwa mu muryango umwe n'ibitunguru witwa Allium. Zikoreshwa mu guhumuza no kuryoshya ibiryo. Si ugutanga uburyohe gusa, kuko buriya ni umuti ukomeye cyane urinda umubiri wacu indwara nyinshi, izikomoka kuri bagirite, imiyenge, kubyimbirwa, gusukura umubiri no kwica bagiteri. Reka turebere hamwe mu bimwe mu bigize tungurusumu. Tungurusumu zirimo urugero ruri hejuru rwa vitamine zitandukanye n'imyunyungugu. Muri garama 100 dusangamo urugero rukenewe ku munsi rwa vitamine B6 iri ku kigero cya 95%, vitamine C iri ku kigero cya 38%. Harimo ubutare buri ku kigero cya 13, selenium iri ku kigero cya 6, manganese iri ku kigero cya 80%, na za calcium ziri ku kigero cya 18, hamwe na phosphore iri ku kigero cya 22. Iyi ni Waruziko Official Channel. Kora subscribe kugira ngo nawe utazajya ucikwa na byinshi tugenda tugutegurira umunsi ku munsi byakugirira akamaro. Tudatinze, reka turebe akamaro kagera muri gatanu ka tungurusumu. Tungurusumu irinda kanseri y'umwijima. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko tungurusumu irinda kanseri y'umwijima. Tungurusumu ikungahaye cyane ku kinyabutabire bita allicin. Iki rero gifasha gukura imyanda mu mwijima bita free radicals. Iyi myanda rero niyo ituma uturemangingo twa kanseri tuba twinshi. Niba rero ushaka kwirinda kanseri y'umwijima, imenyereze kurya tungurusumu. Kabiri, tungurusumu irinda urugimbi rubi, icyo bita bad cholesterol, ndetse n'ibinure kwibika mu mwijima. Kamwe mu kamaro k'umwijima harimo no gukora urugimbu ndetse no gushwanyaguza ibinure bikabyazwa ingufu z'umubiri ugomba gukoresha. Hari igihe rero urugimbu ruba rwinshi ndetse n'ibinure bikaba byinshi mu mwijima, ibi bikaba byatera indwara yo kugira ibinure byinshi ku mwijima bita fat liver disease. Ubushakashatsi bwakoze rero bwasanze tungurusumu ikura uru rugimbu ndetse n'ibinure mu mwijima. Akamaro ka gatatu tubona kuri tungurusumu: tungurusumu irinda umuvuduko ukabije w'amaraso mu mwijima, icyo bita liver hypertension. Umuvuduko w'amaraso ushobora kwiyongera mu mwijima bitewe n'impamvu nyinshi. Impamvu nyamukuru ishobora kubitera ni imitsi yo mu mwijima igihe itarambuka neza. Tungurusumu rero, icyo bita allicin, ituma iyi mitsi imera neza, bityo bigatuma amaraso atembera neza mu mubiri. Akamaro ka gatanu ka tungurusumu: tungurusumu isukura umwijima, igakuramo imyanda. Iyo umwijima ukora neza, ushwanyaguza imyanda iri mu maraso ikaza gusohoka, ariko iyo utangiye kugira intege nkeya bitewe n'imikorere mibi ya ya myanda yibika mu mwijima, iyo rero iyi myanda ibaye myinshi mu mwijima itangira kuwangiza. Tungurusumu rero igira icyo bita allicin, selenium na vitamine C. Ibi rero bisukura umwijima, ya myanda igasohoka. Akamaro ka gatanu tubona kuri tungurusumu: tungurusumu irinda indwara yo kugira Tungurusumu irinda kubyimba k'umwijima. Tungurusumu ikungahaye ku ntungamubiri bita vitamine B6. Iyifasha kurinda kubyimba k'umwijima, kugabanya ikinyabutabire bita homocysteine, bityo rero umwijima ntube wabyimba. Hano iwacu habonetse inyunganiramirire zikoze muri tungurusumu kandi z'umwimerere. Izi nyunganiramirire z'umwimerere zikozwe muri tungurusumu ni byiza ko wazikoresha ushaka kwirinda bimwe mu byo twagiye tugarukaho haruguru. Ariko mu gihe utazifite, reka turebe uburyo bwiza bwo kurya tungurusumu. Tungurusumu zifasha umubiri cyane ni iziriwe ari mbisi kubera ikinyabutabire allicin. Iyi irangirika iyo ihiye n'ubushyuhe nko mu gihe cyo guteka. Allicin niyo ifasha kugabanya igipimo cya cholesterol mu mubiri, kugabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso, kubuza amaraso kuvura, kurwanya kanseri na mikorobe n'izindi. Nyuma yo kuzitonora ushobora kuzisekura, hanyuma ukabitereka byibura iminota 15 mbere yo kuribwa. Kubitereka bituma allicin iboneka neza kandi ku bwinshi ku mubiri. Ikora neza iyo uyiriye mu gifu nta kindi kintu kirimo. Ariko hano hari icyitonderwa ugomba kubanza kumenya mbere yo gukoresha tungurusumu. Ku bantu bafite ibibazo byo kuva cyangwa bari ku miti ituma amaraso avura, banza ubiganire na muganga wawe mbere yo kubanza kuzirya. Tungurusumu ikunda gutera impumuro mbi cyangwa ikaba yatera ibindi bibazo ku bantu bayigiriyeho allergie. Mbere yo kuzirya, ibi byose ugomba kubanza kubimenya. Kora subscribe kuri Waruziko Official kugira ngo nawe ujye ubona byinshi tugutegurira umunsi ku munsi. Turabakunda cyane, mukomeze kugira amahoro y'Imana. Ciao ciao.